ntabwo ibyo bintu byemera. Impamvu ntabyemera ni iki? Nujya kureba uraza gusanga ibyo bintu biraza kugira ingaruka zikomeye ku kubona umurimo ku mudamu. Gufata amezi atandatu ibyo bintu bizatuma birasubiza inyuma abadamu ku bijyanye no kubona akazi. Nta muntu uzajya wemera gufata gutanga akazi ngo agahe umudamu. Azi ko azagera igihe akazafata amezi atandatu. Ibyo bizagabanyiriza abagore. Ntabwo icyo kintu ari cyo rwose. Ntabwo mbona impamvu. Bari kuvuga ngo impamvu zo kugira ngo umudamu agume agihe igihe kinini cy'umwana. Hari ubundi buryo bishobora gukorwa. Bishobora gukorwa gute? Iteka inteko yacu. Ntabwo ifata inshingano yayo ya mbere yo kuba ijwi ry'umuturage. Ntabwo iyo nshingano bayifata uko bikwiriye, kuko ubundi bayifata bagombye iteka kubanza guha priorite. Uyu munsi none ikintu kiri kuvugwa ni ikijyanye n'ikiruhuko, kuvugurura itegeko rijyanye n'ikiruhuko ku badamu. Barashaka ko bashyizeho nko gusaba ko byagezwe ku mezi atandatu ku mudamu kuba nyuma yo kubyara yamara amezi atandatu mu rugo, ku mugabo ufite umugore wabyaye akamara ukwezi nawe ari mu rugo. Uruhande rwawe ni uruhe? Ntabwo ibyo bintu byemera. Impamvu ntabyemera ni iki? Nujya kureba uraza gusanga ibyo bintu biraza kugira ingaruka zikomeye ku kubona umurimo ku mudamu. Twari dufite ikibazo nyira ku munsi w'abadamu nabigarutseho. Kubera ko abadamu abenshi abafite imirimo ni bakeya, kandi abadamu ni benshi mu Rwanda, ariko imirimo bafite imirimo ibaha imishahara ni bakeya. Nafite imishahara iri hasi y'abagabo, n'abari mu nzego zo hejuru z'ubuyobozi ni bakeya ugereranyije n'abagabo. Donc urumva hari cyari icyo kibazo cyo kugira ngo abo bagore abadamu uburenganzira bwabo nyine bugire ku rwego rushimishije. None uyu munsi nibushyira ko kuvuga ngo mudamu nzajya muha akazi, nimuha akazi nabyara nzajya muha konje y'amezi atandatu. Ndakubwiza ukuri, ziriya nzego z'abikora ku giti cyabo ntabwo ziri bubaha akazi. Ntabwo ziri bubaha akazi kuko aravuga ati nishyiraho umusaraba mu ruganda rwanjye nshyiremo abagore batanu cyangwa batandatu, hanyuma abagore batandatu bane babyare nyuma y'amezi atatu n'abandi babiri babyare. Ubwo gihe babandi babyaye amezi abiri barafata amezi atandatu, n'abandi babe bafashe amezi babandi bamaze amezi abiri muri konji, n'abandi bongere babyare nabo bongere babagore bose bagende bazashira umwaka. Donc uruvuga ko aragomba gushaka abantu batandatu bo kuba bakora ya mirimo y'abadamu. Urumva umuntu ibyo bintu azabyemera se? Abantu bazajya baha akazi abagore bagononwa, ntabwo bazemera kubaha akazi. Ntabwo icyo kintu ari cyo rwose. Ntabwo mbona impamvu. Bari kuvuga ngo impamvu zo kugira ngo umudamu agume agihe igihe kinini cy'umwana. Hari ubundi buryo bishobora gukorwa. Bishobora gukorwa gute? Uyu munsi akazi ntigatangira saa tatu? Niba umudamu agiye ku kazi saa tatu, nuvuga ko yasize yonkeje umwana, ntabwo umwana nka buri saha buri iki? Umwana yasize amwonkeje. Nibatange konji y'amezi abiri koko umudamu ari mu rugo, hanyuma nyuma y'amezi abiri umudamu asubire ku kazi akore amasaha makeya. Akore nibura kuva saa tatu kugeza saa cyenda, hanyuma ajye mu rugo asange umwana. Hanyuma hari n'ukuntu bashobora, muri aba bihugu byatembera ukuntu bagenda bagurana, ugasanga umugabo afashe amezi nk'umwana iyo amaze kugera mu gihe kinini ashobora kunywa amata igihe kinini atabona mama we, n'umugabo we agafata igihe cyo kujya kwita ku mwana nawe bikagenda gutya, agashobora gukora amasaha makeya n'umugore kugira ngo amasaha icyo donc he kuba ikibazo mu gutanga akazi. Kuko niba umuntu afite umwana tuvuge niba kugeza ku mwaka, noneho umugore akazafata igihe cy'amezi donc afashe amezi abiri ya konji, noneho agafata andi mezi ane akora amasaha makeya saa tatu nyine kugeza saa cyenda, noneho nyuma y'ayo mezi umwana amaze gukura ashobora kunywa amata, noneho wa mugabo akora ufata ya masaha makeya saa tatu kugeza saa cyenda akajya nayo kwita ku mwana. Icyo gihe bizatuma abakoresha batajya bavuga ngo bakazasagaho abagabo ngo hanyuma abagore tubare icyo kuko bazabyara hanyuma ntibaze mu kazi. Nibabikore gutyo basaranganye ya masaha yo kwita ku mwana umugore n'umugabo. Amasaha amezi ya mbere afata umugore, amezi abiri ari muri konji, hanyuma amasaha yo kuva saa tatu kugeza saa cyenda umugore afata indi mezi ane abikora gutyo, ubwo amezi atandatu azaba agize. Icyo gihe kuri ayo mezi atandatu umwana aba ashobora kumara amasaha angahe atari yonka ari kumwe na se, ise akajya nawe agatangira saa tatu kugeza saa cyenda. Icyo gihe abantu bazabona ko ya masaha yo kwita ku mwana agabanyijwe hagati y'abagabo n'abagore. Ntabwo nta mukoresha uzavuga ati ndi bukoresha abagabo gusa, kuko azavuga ati kuko n'umugabo nawe umugore nanabyara hari igihe kizagera ko
kuko nawe agiye kwita ku mwana nawe agira amasaha make yakora naho wundi gufata amezi atandatu ugavuga ngo umudamu ari ku kazi ibyo bintu bizatuma birasubiza inyuma abadamu kubijyanye no kubona akazi nta muntu uzabyemera gufata gutanga akazi ngo agahe umudamu azi ko azagira igihe akazafata amezi atandatu cyo bizagabanyiriza abagore amahirwe yo kubona akazi ahabwo subu niba bagiye kuhasubiza mu rugo numva kuko ibyo bintu bimeze nko kubasubiza mu rugo ntagora kubasubiza mu rugo ari kuko baba bazahagaruka bagasubira ku kazi ariko ibyo bintu no kuba no gutanga impamvu yo gutuma babura bagira amahirwe make yo kubona akazi muri uru Rwanda rwacu na uzi buryo abantu babayeho muri iyi minsi biroroshye ko ibyo wavugaga bishoboka kuba umugabo ngo yajya agurana n'umugore kwita ku mwana kubera icyo udashoboka si uburinganire turi mu uyu munsi umwana si umugabo si n'umugore umwana ageze amezi atandatu umugabo umugore umugabo n'umugore bakava ku kazi saa tatu bakajya ku kazi saa tatu umwana bamuhaye ibyangombwa saa cyenda yagera aho kugira ngo noneho umugore ari utaha hagataha umugabo hari ikibazo kirimo se erega tujyashaka kwigira kuri ibyo bihugu kandi bifite imico yabyo iwacu dufite natwe umuco wacu ahareka tubanze twumvikane ibico ibikibazo hari ibintu ntazomeranywa nawe ibintu byo kurera umwana bireba umugabo bireba n'umugore hari ukuntu abagabo b'abanyarwanda bakunda kwihunza akumva ko umwana ni uw'umugore umwana ni mutoya umugore n'ugomba kumwuhagira n'ugomba kumugaburira n'ugomba abagabo b'abanyarwanda mwitoze namwe uracyari na mutoya utangira ubyitoze tuzajya uragera kwiyukamenya koza umwana wawe ntugije ariko bari umuntu abajye okay none se kucyo wawe utamwoza afite mama none se wowe barumuna wawe ntanyo ko bari bafite ari bamufite urumva ari umuco wacu ibyo bintu birashoboka oya reka kubwire ntabwo hari imico hari imico myiza tugomba kugira kuzana umukozi hari imico myiza tugomba kugira ku bandi ariko wa mwana hari ikintu akeneye wa mwana akeneye urukundo rw'umubyeyi akeneye urukundo rwa mama we akeneye urukundo rwa papa we ntabwo akeneye urukundo rw'umukozi ubihuriza rero na discipline abana basigaye bakurana nyina abana nta discipline bafite kuko mubaharira abakozi umwana we muharira umukozi umwana n'uwo w'abamubyaye nuko umwana n'umwere ku rwo rukundo akavuga mu ishusho y'igihe cyose akagebuka ko papa yamwogeje akibuka ari bari mu gukina mu mazi n'umubwira n'ikintu umubwira uti umwana wanjye amaze kuzamuka yigiye hejuru ukajya umubwira uti ibi si byiza bigira gute azakumva mu buryo bworoshye kubera ko urwo rukundo wamuhaye rutuma mwegerana akakumva kumva ko agomba kukubaha ariko niba umwana waramuhariye umukozi akaba umukorera ibintu byose ubwo se wowe akakubona hariya nk'aho uri papa nyine uza ukarya hanyuma ukicara ukareba televiziyo ukareba umupira bikarangira ukajya kuryama ntumwitayeho ntuzi niba yariye ntuzi niba yakarabye ntumubaje ku ishuri uko byagenze hariya uwo mwana nagera muri ya myaka yo kumva nawe atangiye kwiyumva uzacyo kumubwira urumva hari ahantu muhuriye nta kintu na kimwe kibahuza gihari ni nacyo kintu abantu bagomba kumva umwana wawe kugira ngo uzamugire inama amaze kuba mukuru akumve nuko hari abo muzaba mwarahuriye ari mutoya abona yashusha asubiza amaso inyuma akakubona umwuhagira akabona umuteruye umukikije uri papa we akabona avuye ku ishuri ari muri gardienne uraje urumufashije agakapu ke uranamubajije ati mu ishuri muri gardienne mwize iki donc uwo mwana akabona uko kuntu muri bugufi niko kuzatuma nuba natangira no kuba kwiyumva atangiye kuba umugabo cyangwa atangiye kuba inkumi ukagira icyo umubwira umubwira uti kiriya ntabwo ari cyo kubera ko rwa rugendo mwarukoranye kuva ari mutoya azakumva ariko niba akubona akaba akuzi nk'aho uri papa gusa ku izina nta kindi kintu cyawazi kimwereka urukundo mbese uzajya kumubwira azakumva azaba akubona nk'uko n'undi wese amubwira niko azagufata niyo mpamvu uzamubwira ntiyumve nicyo kintu kigomba gukosorwa mu burere bw'uyu munsi no mu nama ku bigo by'amashuri iyo ugezeyo nibwo ubona ko umugabo ku bijyanye n'imyigire y'umwana batazi naho umwana ageze abenshi urabona ko babaza ngo umwana yiga mu kangahe ntabimenye urumva rero ni ikibazo usanga abadamu aribo babitabiriye inama ntabwo ari inshingano ntabwo ari umudamu wenyine ugomba kugira uburere ku mwana we n'umugabo agomba kumenya kugira uburere bw'umwana we ukamwuhagira ukamuterura ukajya kumuryamisha agasinzira n'uvuge ngo nyiranango umwana arimo ararira ngo reka umwangijije uwo mwana urimo kurirara ngo uyu mwana wawe kandi umwana ngo umwanyije umwana urimo kurira wamuteruye wowe nawe kora umwana wawe ukamuhoza ukamusimbagiza agaceceka ubwo rero ni uburenganzira umunsi turimo turavuga ku burenganzira uburenganzira umwana akeneye urwo rukundo rwawe akeneye affection
muhubwo bure nuburenganzira bwe kuko nicyo wamubyariye muhubwo burenganzira bwe bimuvutse ngo uvuge ngo nubyaba mama gusa nubwo burenganzira bamwe bashaka guha abo bana ariko haraho biza kubangamira uburenganzira bw'umugore mu kubona akazi iryo tegeko niriramuka rishyizweho birahungabanya iki ku muryango nyarwanda ntabwo birahungabanya rwose ikintu kitwa abadamu ku bintu bijyanye no kubona akazi kereka bose niba bashobora kwikorera kandi niyo yakwikorera ntabwo yafata amezi atandatu yicaye mu rugo afite business ye muzajya gushaka abagore bafite business zabo mubambarize niba hari ushobora gufata tuvuge afite iduka ricuruza nk'imyenda uzamumbarize ko ashobora gufunga amezi atandatu agafunga iduka rye ngo agiye mu rugo usibye n'uwo w'iduka n'uw'agataro icyumweru kimwe aba yagiye kurangura kuko natajya kurangura abana ntabwo aribona icyo abagabura ntaribona icyo yishyura inzu ntabwo aribona icyo agera gute ntabwo ibyo ngibyo byo kuvuga ngo abagore bagume iwabo mu mezi atandatu ko ari byo bizatuma batita ku bana babo ntabwo bishoboka umuntu ashobora gukora kandi akanita no ku mwana we uyu munsi ibibazo igihugu gifite turi gucamo abanyarwanda twese muri rusange n'igihugu muri rusange ubukungu burimo buradindira ibintu byose bisa nk'aho byagiye hasi iterambere ntabwo riri kuzamuka cyane nk'uko ryari ritangiye kugera ku butumburuke buri hejuru ese byari bikwiye ko muri pariroma mu nteko ishinga amategeko bicara bakaganira kuri ibyo mu gihe hari ibintu bindi dufite bikomeye bidushishikaje dushaka ko banavuga ariko ntibabivugeho ubona wewe biterwa n'iki nk'ibyo icyo ushaka kubavugaho ntibavugeho ibyo by'ibiciro n'ibiki byose ko bahora muri twatanze nkunganire ariko ntabwo babiha umurongo ufatika ku buryo abantu babivugaho nk'uko bari kuvuga kuri ibyo ngibyo ubona ni iki bihatse oya ntabwo ari cyo bihatse biterwa n'umurongo baba bafite ibyo bagomba kwigaho ni bya bindi dukunze kuvuga tuti iteka inteko yacu ntabwo ifata inshingano yayo ya mbere yo kuba ijwi ry'umuturage ntabwo iyo nshingano bayifata uko bikwiriye kuko ubundi bayifata bagombye iteka kubanza guha priorite ku bibazo bihangayikishije abaturage bayoborwa none akaba ibyo babanza kwiga kuko ati mu muryango wacu ibibazo bibahangayikishije ni ibihe ibibazo tubone bafite ni ibihe twunganire ubutegetsi n'ibibazo tujye kutubabwira mu baturage ibibazo ibi nimubanze mubikemure nuko nta ni cya kibazo nyine dufite cy'uko usanga ya nshingano yabo yo kuba ijwi ry'umuturage basa n'abayigurukije bayishyize ku ruhande.